Mbabare mbwira, uri kuyibona iyi ngiyi? Ongerera umutwe. Yewe we, mbabare mbwira ko utari kubona ino foto. Uyu mutipe, man, ndamukunda. Se ko mbona wasaze? Umva, banza ndebere, reba. Hoye, ahubwo se uno mujama ko mbona ameze nka Bironda, man? Man we, ntabwo ariwe, ariko barasa, man. Uzi Bironda? Bironda se yakujyana aho hantu, man? Umva, Bironda maze ntabwo imashini ikora. Aradoda. Umva, man, ndi kuvuga ngo ni ikiremba, ntujya wumva? Ariko ehe, ni ikiremba. Ikiremba, ikiremba, ikiremba? Ikiremba icyo uzi, ahubwo yivuga cyane. Uzi ukuntu uriya mutipe murya amafaranga? Ari ikiremba se? Murya amafaranga, mva neza, iyo mbishatse arayishyura. Buriya Mwana. rero reka nkubwire, njye numva ikiremba ku munwa byibuze se aba ameze ate? Aba ameze ate? Yagira atazamuka. Nibura iyo wahagira utarazamuka uba wahagiye. We noneho ntabwo yahagira kuko ntiyanazamuka. Ndikubwira ngo ni ikiremba, ariko wagiye wumva, ntabwo wumva. Nta kiremba cy'igisirimu kibaho. Umva, uriya ni ikiremba, man, ndabizi neza. Wabibwiwe n'iki? Nabibwiwe n'iki? Tubana mu gipangu, buri kimwe cyose ishatse arakimpa. Ariko umva, niyo wayicyaginga hehe, niyo wayicyaginga, umva, ukayishituza n'ikinyata, umva, ntikora. Ariko mana, murya amafaranga yibabuwe, buri kimwe cyose ishatse ahita akimpa. Njye reka nkubwize ukuri, ntanakubeshya, ibiremba mbyumva umunwa nyine ameze biba Umva, man, bibaho, bibaho. Nyine biba bimeze ute? Siri kubihakana, siri kubihakana. Reka bamubwire savuye koga, ntumubonye atambuka hano avuye koga? Reka nze njye mu bwati noneho, reka nze ngusige. Mbese ahubwo bitari ibyo ya sha, ntabwo ibyo bintu mba Umva, reka mubwire, reka njyeyo. Savuye koga, ntumubonye ava koga? Hari umubebe njye nabonye yambwiye ngo aramwemera nese kuki Nyine atangiye? nawe wamurya amafaranga, uriya murya amafaranga agira ubone ukuntu yifuza. Binyemeze wenda nanjye wampa nimero ze babarire. Umva, man, reka nze, ahubwo uranyibukije we. Yaje. Urase we. Mvuye. Waribonye? Eh? Umva, nakubwiye hariya ni kwa Sesabayore, nawe bakwihere. Rero yanditse nyine naho nanjye ningenda nkarizana ndaguha. Ngiye nguha. Aho gatoya. Nje ninguha. Umva, nge umva, ndavuze ngo genda nawe bakwihere. Reka byonyine numve ko araryoshye, wasanga binabizi. Bagiye se ubu? Nyine wezana numva namenye se mupanga iki gatoya. Iki ngiye nawe. Okay. Umva, Fasha nanjye genda. kumwisabe. Genda. Aracyambaye ubusa. Umva, niyo yaba yambaye ubusa kabiri. Uba. Ni ibintu nzi neza, mwana, nta birenze. Mana yanjye, si uyu mukobwa koko rero abanza yagezeho akaryama, amasaha 2 yose amushyiriyeho ataraza, yaryamye anasinzira. Oh, no. Nawe nimubona abantu ndapfuye iki? Mbese ibyo ni ikiri kumbona biri kunkinira filime ariko. Man, imbabarira, ngwino ungeze mu rugo. Njyewe bigeze ute? Umva, bibaye Shitani, ahubwo ni ukuzimu. Bironda nzi cyangwa ugeze ariko wanasinze hehe? Numva wari umbwiza ukuri. Ngwino ungeze mu rugo wanjye. Man, siko bya bintu ari sérieux, man. Wabaye iki se? Ngiye. Mama she, do nahise izo nkweto wambaye wazikuye? Size urukweto rwawe. Umva wanjye, noneho urangagaje pe. Nzanye igikweto. Dore utari utweto n'ikariso.